Mukomere cyane inshuti zacu, aracyari Topson Media nk'uko bisanzwe. Rero naberetse videwo nyinshi, ariko uyu munsi mbazaniye application imwe ya VPN wakoresha uri kwifashisha mu gihe data zagushiranye, ikaguha interineti z'ubuntu. Rero tudatinze, ngiye kubereka iyi application ukuntu wayigeraho. Ukuntu uzayigeraho, uzaza muri Play Store yawe, Play Store yawe uzayishaka. Play Store yacu ngiyi, nuyigeramo uzayemezaho ubwo ngubwo, utegereze. Hano muri search uzandikamo MX bitandukanye Tunnel gutya, utandukanye, nanone wandike VPN. Urabona ngiyi bahise bayituzanira, ngiyi. Nurangiza uzayikandaho, utegereze, uzaguha VPN nyinshi zitandukanye, ariko twebwe dushaka MX Tunnel. Urabona ifite shape imeze gutya, ngira murabiruzi neza. Kubera njyewe nari naramaze kuyidownloadinga, narayinstaye. Wowe nuyigeraho uzayinstallinga, noneho uhite uza hano kuri open. Numara kuhagera uzakandaho. Urabona njyewe iri connect, niyo ndi gukoresha aka kanya. Urabona ko iri connect, ngiyi connected. Wowe nuhagera, ikintu cya mbere uzakora, uzaza hano, ngiye kukwereka ukuntu noneho bayiconnecta. Uzaza hano kuri aka kantu kamanuka gutya, uzakandaho. Nukandaho uzahita ubona utuntu twinshi dutandukanye, uzahita uhitamo akanditseho gutya random, kakaba ari akambere uzahita ukabona. Nurangiza uze hano ahangaha kuri ahangaha, njye nahisemo Rwanda kuri network, sibyo? Noneho nuhagera uzakanda kwa aka kantu, nugeramo uzasearchinga igihugu cyawe. Iyi VPN ikoresha Airtel yonyine. Uzasearchinga igihugu cyawe, noneho uhitemo Rwanda Airtel gutya byanditse, mugira ngo muri kubibona gutya neza, Rwanda Airtel. Numara kubyandikamo gutyo wabisoje, uzahita uza hano, hari ahantu haba handitse ngo start, ahantu haba handitse start. Nurangiza uzahita ukandamo, utegereze nk'amasegonda nk'abiri, uzahita ubona handitse hano, hano handitse connected, uzabona handitse connected, na hano hari kubara biri kugenda bitera ukuntu, n'aha ngaha aka kantu kari kugenda kava hano kajya hano, ngira ngo murabibonye. Mbibutsa gukora subscribe niba iyi video ikuryoheye kandi ukaza kubikora ukabona nibyo, uhita ukanda subscribe, kandi uzajye uguma ureba video zanjye z'ukuntu wabona amafaranga kuri interineti utigoye, wicaye mu rugo. Ndabashishikariza gukora subscribe kugira ngo tuzajye tubana no mu bindi biganiro. Ni Topson Media. Ciao ciao.